iribanga ry'umunsi ndari kumenesheje ntarindi kuko ntabwo ari amafoto amwe cyangwa abiri cyangwa atatu twabonye yabyiye hanze araza mu rugo imvura iri kuguma ashaka kunsoma ndavuga ashaka kugusoma komeza ashaka kugusoma ndishikura ndagenda nirukanga imvura iri kugwa nawe ngarutse wareba hirya ukabona ni wowe wareba imbere ukabona ni wowe wasubiza amaso nyuma ukabona ni wowe wareba ku ruhande rwawe ukahabona umubebe nta mafaranga ugira nta kazi nta patina nta friend urabona ukuntu abandi bantu ngo babyara ngo ukavuga ngo babyibushye ngo bagize gute njye warandeba ukagenda akarukanga nubwo ariko sinana yagushukishije iki kugira ngo agutere indi uriya musore ko nzi kuri mbabare tunganiriza kuri ako kantu ariko se kuki ako mbabare umbwire byagenze bite kasi bibaza ko uyu munsi noneho wanyitumye uri kumbaza ibibazo bikomeye gusa ujye wiherera ukarira ntabwo byabura ntabwo byumva nk'intege nke intege nkeya ni uko amarira yawe yabonwa n'undi muntu uburizwa ni iki kasi ntakubeshye biragoye kasi epizo niko nitwerekana izere ko umeze neza cyane ku kiganiro bya Mwesi TV nizere ko uri amahoro nizere ko umeze neza cyane niba utameze neza ndagukomeje nicaye muri Saint Paul n'ahantu heza n'ahantu hanini n'ahantu ugera ukagira ibihe byiza cyane mu buryo budasanzwe n'ahantu hari ubusitani bwiza kandi bunini hari parikingi nini kandi yagutse hari ibyumba byiza byo kuryamamo resitora nziza imodoka zitwara abantu bacu cyangwa se abakiriya bacu iyo hageze rwose ugira ibihe byiza cyane aha hantu nicaye nongeye kuganirira n'umukobwa mwiza w'inshuti yanjye n'umukinnyi wa filime ni entrepreneur cyangwa se rwiyemezamirimo abantu baramukunda muri filime mu buryo budasanzwe abantu bakunda ibitekerezo bye abantu bakunda ukuntu ari mwiza bakunda ukuntu yigwira neza bakunda nyine n'ukuntu ari umuhanga nanjye mu bantu bamukunda nyine ndi muri abo ngabo uyu munsi nishimiye kuba ngiye kuganira nawe murakoze cyane vite se ni byiza umeze neza ndashima imana nyine wisera neza byatari urakoze yego hanyuma rero mbere y'uko dukomeza n'ikiganiro nkwibutse yuko abantu baba bashaka kuryoherwa n'ubuzima baba bashaka gutembera baba bashaka kugenda hirya no hino mu bice bitandukanye byiza bigize igihugu cyacu cy'u Rwanda kuri iyi nshuro tugiye kwitemberera muri parike y'Akagera tuzagira ibihe byiza cyane ni ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatandatu ku bookinga bizarangira ku itariki 30 z'uku kwezi kwa gatanu muze mu bookinge n'imiryango yanyu n'abana banyu yabutuye hanze yabutuye hano mu Rwanda muze tujyane tuzagira ibihe byiza cyane ku bindi bisobanuro cyangwa se ku muntu ushaka kudusobanura cyangwa se ushaka kubukinga ushobora kuduhamagara kuri 0783 95 93 ikirenze kuri ibyo ushobora no kutwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ni Opportune Safaris kuri Instagram ndetse n'ahandi hantu hose hatandukanye rero mu bookinge tuzatembera tuzarya tuzanywa tuzafata amafoto meza tuzifotozanya n'inyamaswa nyine tuzagira ibihe byiza cyane mu buryo budasanzwe nk'uko n'ubundi mumaze kubimenyera yuko Opportune Safaris ari twe ba mbere mu gutembereza abantu hirya no hino ku isi ugira isoni cyane pe murakoze cyane n'abantu bangahe babikubwira ku munsi hari n'igihe ashobora no gushira n'iminsi nawe urabibwira urabeshye dukore uyu munsi nta muntu wabikubwiye uyu munsi kereka nimba ari wowe rwose kuko atari njyewe nta wundi muntu twari twahura kuri telefone z'uko abantu bose batarambona ntabwo barakubona nta muntu twari tuvugana kuri telefone ku buryo yari kubona ukuntu nambaye oya kwambara sindahagera ndavuga ubwiza ukuntu uri mwiza apana ukuntu wambaye shadakeka nawe ejo hashize ngewe niriwe
nabwo ntawe nana utangiye kubeshya nokuri ntago ngenje mbese umuntu ariko kukubwira kuri mwiza iruka ryari akakubwira ngo nana uri mwiza shase dabyibuka arimo yerega nawe bimbira bagira bari kumfera niyo mpamvu ntapfa kubyibuka neza wagira bari kugufera nkubu ngaho bimbira atabonye kumfera ngiye ubwo mbikubwiye mba ndikubimininga byanyama rega rega none se ubikubwira ukabona ko ari kubikubwira bwanyabya babikubwiye gute nicyo ntaramenye nibyo ntaramenya kujonjoza ariko nawe urabizi kuri mwiza ntago ari cyane birasanzwe ntabwo bisanzwe cyane ahubwo ijambo umuntu mwiruka kuvugana nijoro kuri chat akakubwira amagambo kumvura yakunze pe kwira uri umukobwa nyine akakwandikira amagambo kumvura yakunze yakubwira ikintu kirenze ntago cyiza ninjoro internet yari yapfuye sibyo ngiye mereka gukoresha telefone nyitayeho cyane uyitayeho cyane uri gucata n'umuntu uhita umusubiza ko akundi uri turi aka message kaje ukete hashize iminsi wa muntu uhita ureba bati yaranditse ukete ujye kureba urabizi neza ko mufite Ee. Je umuntu rero ntawongira. Ashobora kuba ari umukobwa uri gutekereza ko ari umusore. Oya pana nibyo ngiye. Nawe ugira? None se ntabwo ugira umuntu ujye kubwira amagambo meza. Nana uri mwiza, nana ndagukunda, nana ugira ijoro ryiza, nana umunsi wagenze ute, nana ubwo se urifubitse ahantu uri. Ntawe. Yo. Ariko suko nyine ntawe kubera ko ntawe nuko hari igihe rimwe na rimwe umuntu abura n'umwanya wo kubijyamo cyane ibyo bintu ngo abyinjiremo nyine cyane ibintu by'amapenzi no kubijyamo ufite umwanya witonze kandi ufite n'umuntu wa nyawe wo kugira ngo mubijyanemo rero ubwo ngo naboneka nzabijyamo uwo mu buzima busanzwe se ushobora kukwandikira utugambo nk'utwo sha aba best friend rero banjye baranyanze ntabwo nzi ikintu twapfuye ubu nta best friend ufite kereka nyine babandi baba bari aho ngaho tuba tubeshyanye asi ubwo waba akoze iki cyangwa uri umuntu mubi oya sha azi ntabwo naba ndi umuntu mubi umwanya w'ubwo munini ngiye nkwimaraho nyine nkumara ndi gukora ibintu byanjye ntabwo ujya ubona se ubona ubuzima titi na nyambo biberamo nk'aba best friends nahoza wa mwana wundi nyambo yivugiye ko atabadakundana sosiyete ze ko bakundana ariko yivugiye ko ari aba best friends ubona bitaryoshye biriya bintu kubera ko ubundi bureka mubwize ukuri abantu babiri cyangwa barenze umwe batekereje gukora ikintu bagakora ibintu mu buryo bwabo bakanemera ko twebwe abandi bantu batari mu buzima bwabo tubimenye abo bantu baba bari gukora ibintu bishimiye bari proud yabo yego kuko bari bari kudusangiza ubuzima bwabo babayemo ubwo rero nimba barafashe umwanzuro wo kubishyira hanze ngo tubibone tubitereho amakomantere ubwo ni uko bameze neza sibyo ubona atari neza ibyo batwereka nuko ari neza karaga kupure si neza ntago mbizi nimba ntago ari kapo nako kapo yaba besties ntago ari kapos kuko inyambo yaravuze ngo naba best friends ni umu best friend wiwe nyine atubwira ko anafite n'umukunzi anafite n'umu boyfriend so rero nta hantu bihuriye ese barabyemeye njye ni ndabwo kutemera isi ibintu abanyirabyo njye nkabwiza ukuri ukuntu meze njyewe nuzi ukambwira ikintu wowe abandi bantu bakaza bambwira ibintu igihumbi ku ruhande no ku ruhande abo ntabwo mbitayo rero ngo nshaka no kubumva ngiye ngize amahirwe nkibarira nyiri ubwite akambwira iki kintu ni iki ubwo biba ari uko ntabwo yabeshya abanyarwanda ntabwo yabeshya abanyarwanda ariko baraberanye sibyo ariko se bana yanjye niba barashatse kubishyira hanze ubwo baraberanye kuriya kuntu nyine babitweretse nanjye niko mbibona nta kindi kintu narenzaho birega ntacyo kurenzaho turi kwiganirira yego nyine nibyo ndi kukubwira nimba bo baremewe kubishyira hanze
ngo tunatereza commentaire abamwe ba judging abandi bavuga ibyo bashaka nuko yarazi neza ko nibijya hanze nta kintu bizaba bitwaye kuko ntago ari amafoto amwe cyangwa abiri cyangwa atatu twabonye yabyiye hanze none si wowe kandi ushobora gusanga boyfriend wa Nyambo abizi ko tutari ari inshuti ari best friend wiwe bakaba bafite ukuntu babanye nyine ntago wajya kwivanga mu bintu bitakureba kandi uba ufite ibintu byinshi mu buzima bwawe bikureba ese wowe anana wifitiye nkwegere nako ntakwegere gakeya nkwegere gake wifitiye umusore wikundira byanyabyo bya bindi byatari nakura Nyambo yikundira boyfriend uriya yavuze waba ufite undi mu best friend nyine wa danje wa wundi ibana umwe muri kumwana hose mwijyanira mu birori mwijyanira ku mazi mwijyanira muri waba umufite nanaho ugiye kwiditinga ntubeshye abanyarwanda uba ubwire kuri nakubeshye umwe umbwize ukuri utambeye kandi ntabwo ujya upfa kubeshya ntabwo nabishobora urumva ntekereza ko ngewe ndamutse mfite undi muntu nahaye umwanya ngerega nigirira n'umwanya muke ndamutse mfite n'undi muntu umuntu umwe nahaye umwanya wanjye kuri njye naba numva biri nawe ntabwo washyira mu best friend koko n'ubundi koko njye ngira umwanya mukeya n'ubundi uwo naba mfite najya numva nifuza kuba ndi kumwe n'uwo muntu uwo mu boyfriend wanjye ntabwo napfa kubona umwanya wa best friend best friend witurambika ku ruhande rega njye ntago ngira aba best friend ariko ngo abakobwa bagira ngo aba best friend ngo abahanashye hoya ntabyo nzi kuko ntago njyewe ntago ntabwo uzi inshuti yawe hahiye na best friend tutari buvuge uzi inshuti yawe hahiye na best friend afite na boyfriend ntayo nzi hari uwo wibutse oya ese kuri kunteranya oya none se best friend zawe ndi buzi turi buzivuge oya nta nubwo turi buvuge izina rye rwose njye ntawe aguze kubera icyo abakobwa beza mwese mutajya mwemera ko mufite aba boyfriends nawe wambwiye ngo nawe njye ariko umunsi nzamugira sese buriya ntabwo abantu bazabimenyera nimugira buriya nk'umuntu nkawe yanjye ntabwo uzabiyobera nzaba ndi kumupostinga koko urasetse kubera ko ubizi kuri kubeshya oya ntabwo ndi kubeshya ni ukuri nyine kubera icyo abakobwa beza baba batabafite ni ukutabagira cyangwa ni ukwa rega ntabwo ariko aba boyfriend babuze ahubwo cyuzuzima ikintu cyabuze uri kumva ni wa wundi nyine mushobora guhuza erega kasipi ntabwo abantu bose muhura mu buzima ushobora guhura n'umuntu ugakururwa na fesi yiwe uri kumva ariko ugasanga mu bitekerezo nta namwe muzahurira ugahuza n'umuntu akabona afite ibitekerezo bya danje ariko ugahora ibyo ushaka birahabanye so rero iyo umuntu abonye umuntu bahuje bashobora kugumana uwo niwe muntu wa nyayo kuba uri kumwe nawe yego nta bintu bya bindi ngo reka ngo mbe ndi kumwe n'uyu muntu wabe hashya wenda ngo nimbo n'uwa nyawe nzamureka wowe tegereza uwawe wa nyawe naza nta nubwo bizanatinda ubu se nta muri bari abantu mukinana nta muntu wanyawe urimo arasetse ntabwo havamo umugabo umva nkubwire bariya nyine nabo dukorana akazi havamo nyine n'umugabo ubwo se byagorana bose bafite abakopini ese nka kiramani yaza kuba atubatse ubwo natwe tubishyire nko muri yaba atubatse ni bosi wawe akaza no kugusaba ko yakubera umugabo wari kubyemera oya ngiye kamubwiza ukuri ukuntu mfata bosi biratandukanye nyine mufata nk'umubosi mufata nk'umubyeyi nk'umuntu nubashye ntabwo mbizi neza nimba yashobora nashobora gutetera n'umuntu dukorana akazi kamwe biragoye nyine aje akagukunda se nyine ahubwo ati gihe turanabana atari na bya bindi by'ubusambanyi yego wari kubyemera yego ntago ari mubi cyangwa ntago ari iki ariko ntabwo mbizi neza ko byari gukunda koko ngewe nyine ndafuha cyane ntabwo ndakundana n'umuhungu
public figure reka reka ndago byakunda ndago byakunda uri umuntu ufu agatima kawe karoroshye cyane ntago byakunda rero nazaza muramangayiza kandi ngiye buriya nyine kandi nshaka umuntu mbona duhuje nyine ibintu byose cyangwa bimwe muri byo ariko aka kantu ko kuba abantu bose bakuzi bagukunda wirirwa babyuka bakugaruka turagukunda ntago bazabishobora ntago nzi ko nashobora kuresista nana ngende umufana wawe ndakwikundira muri filime pe urakoze urakoze cyane none iki nange ugiye kuvuga nige kuvuga ngo nubwo uri kumfera ariko usanga ari nibyo nukuri ntabwo ndi kugufera kutari warabimbwiye mbere oya nayo naranze kubikubwira ariko sinzi impamvu tutabigizeho nyine ngo mbikubwire duhura turi mu nkuru ntazi ukuntu zimeze bigatuma tutagera ku kijyanye na rero nuko kandi wambaye neza wambaye shanete nziza ariko kano kantu karabonerana aza kutangira iyi nende ndumva nashakaga kwambara gutyo munsi nubwo byangoye kubihitamo ubwo byakugoye kubihitamo ariko wambaye neza vraiment murakoze ntabwo wakambara konyine kuki washyizeho ikoti akangaka kuki wahisemo kwambara gutyo uyu munsi uyu munsi nashakaga urumva nshobora gutinda kugera mu rugo ko ndava hano njye muri meeting ahantu nashaka kuba nimba ndi ahantu hakonje mbe ndi save uburi save ubusa bashobora kujajinga uburyo wambaye batinana yambaye akantu kagaragaza umubiri wose umuntu ushobora kureba nyine akahita judging ibyo bintu kubera ko ntajya ntinda ku bintu by'abandi mba numva nanjye nta muntu ugomba gutinda ku byanjye ubwo nyine uri bubyibazeho yihangane kuko nanjye ntabwo njya ntinda ku bintu by'abandi ntabwo njya ndebana n'ibitandeba mba numva ariko n'abantu bose bameze gutyo ariko nimba hari abandi bantu bari bujyeho bakajajinga ntabwo wabuze abantu kuvuga wisanze ute utita ku bintu by'abandi wisanze ute utita ku bintu by'abandi mu buzima cyangwa niko njye nsa nk'umuntu wakuze nkiri umwana imyaka yanjye mitoya nari natangiye gufata responsabilite ibyo rero byatumye nyine ubuzima bwanjye aribwo nshyira imbere y'ibindi bintu byo aribyo byose cyangwa abandi bantu bari bo bose gukura nta muryango nigeze gukurikira interview yawe nta oncle nta bantu nta sogokuru bavuga ngo ngiye kumureba ntande ubwo buzima wakuriye mu buzima buba ari bubi ariko kandi akenshi na kenshi hari isomo ubusiga bwagusigira iyo somo bwatumye mba strong numva ko nta kintu ku isi kidashoboka kereka ikitabaho kandi binyigisha kwihangana binyigisha kujya mvuga ibintu bikeya mu buzima koko ushobora kubwira umuntu ikintu uyu munsi ejo kikaba effect kuri wowe buriya kinyine ukuntu njye mbyumva mu mahame yanjye kirazira gusohora ijambo utabanje kuritekerezaho biba byiza iyo uvuze ibintu biri ku murongo ku buryo nta ngaruka bizazana nyuma nubwo nyine turi abantu dushiduka twabikoze ariko nibijya binaba umuntu ajya agira umutima wo guca bugufi ubu kugeza kuri uyu munsi umuryango wawe n'uwo ufite mu badoko ni inshuti uba wararemye ni abantu muhurira mu kazi kugeza kuri ubu ngubu nta muryango ufite uriho ngo nankoze ubukwe nkoze ibirori ni mwebwe muzabizemo nzatumira kugeza kuri uyu munsi nta bandi oya ngiye mfite n'abana tuvukana ibikomere byawe ibikomere byawe byo mu bwana ku buryo n'uyu munsi hari ikintu udashobora kurya udashobora kunywa ariko si ibi byagenze bite kugira ngo uyu munsi udashobora kunywa uzi ikintu byankoreye byatumye mba umuntu mwiza uzi ubu ngubu nyine mba nubwo bitakunda mba numva ngomba kubanira neza abantu bari around yanjye sometimes hari igihe aho kugira ngo njye nawe dushwane nemera nka guhunga kugira ngo nyine ntago byabura ku bantu bari kumwe ariko kugira ngo utazasigarana memory mbi ishobora gutuma ahantu nkeneye ubufasha waba udahari nyine ngerageza kubanira umuntu wese neza
kandi nawe nubwo nabona turi kunaniranwa mbona biri kwanga nkagwa space kugira ngo tutarashwana nabi ku rwego rwo kuba hari igihe nzakenera ubufasha cyangwa uzakenera ubufasha ukagira isonzo kuza kundeba cyangwa ngenga gisonzo kuza kukureba na wabayeho utamenya ngo ndi umugande utamenya ngo ndi umurundi utamenya ngo ndi umunyarwanda nta byangombwa ntaki byari bimeze bitenana uri kumva ubuzima bwawe busa nkaho buzitiye ahantu hamwe ntago wapfa gutekereza imishinga iri big iyo utangiye kuyitekereza bito wumva ucitse intege kuko hari ibyo utemerewe gukora cyangwa ari byo udafite gukora uretse ko kamubwiza ukuri nizera ko imana umunsi umwe nzabyuka byakunze kandi n'ubundi biri mu nzira zo gukemuka birabura gato icyo gihe byari bimeze bite imana ishimwe ubwo bigiye kuboneka icyo gihe nyine icyo gihe bya nari ngiye kwigendera nari ngiye kugendera natangira no gukina filme nari ngiye kugenda wenda ubu ngubu maybe mba ntarigize nanakina ayo mafilme cyangwa mba ntakiba ninaha ariko nyine bibuzwa n'ibyo byangombwa ariko buriya nta kitagira impamvu ushobora gusanga kuba byaratinze kuboneka yari impamvu nziza yo nyagasani niwe ugena uko tugomba kuba mu gihe ikintu cyose wakigerageje kikanga nyagasani niwe usigaje ijambo rya nyuma uri umuntu usenga cyane ngiye nkunda gusenga ariko ntabwo njya mu macaces ngiye nicara ku cyumba wajya ngasenga kandi ibintu byose nsaba imana akenshi ndabibona ni ukuvuga ko imana inyuma nubwo najya muri caci kubera icyo utajya muri caci rero amacaci ngewe ntago ari uko nyahakana nta nubwo ari uko ntemeranya nayo ariko mba mbona abamo ibintu byinshi iyo ndi nko kuri YouTube ngasanga abantu bashwanye batukanye wenda hari igihe uba ufite nka gahunda yo kuzajya nko gusengera nk'ahantu ukabona saga ziri gucaho kandi nanone ikintu cyonyine nizera ni uko yesi impamvu yaje ni ukugira ngo abane natwe abe muri twe ubu wowe hano hagati yacu arimo aha iwanjye arahari ndahamusanga aho nta namwe utashakira imana nahisemo rero kujya nyishakira mu rugo nkavugana nayo ngenyine n'abantu benshi dufite turi kubyigana kugira ngo idusangire ngiye nyine tukaba turi kumwe nge nayo nkayibwira ibyaha hari abantu batajya muri church kubera ibikomere bagiriyeyo ngiye kera ngiye kujya mu wa mbere secondaire nigeze kujya muri church umupasiteri wawe usha araduburira pe ariko nabonaga inzira ashaka ntago ariyo kuko ngeze gusenga yagutuburiye ati turi kwiganirira yaranuburiye arambwira ngo agiye kunshakira ngo ishuri aza kundeba nko mu rugo mbwira tuganirize nyine ukuntu aza kundeba mu rugo ntabwo uzi kubara inkuru nuko nyine iyo nkuru ni ubwa mbere ntabwo werukaga donc imaze igihe kinini utayibara ngaho rero aza kundeba mu rugo urumva nyine yagombaga kujya kunshakira ngo ishuri ngo icyangugu byatangiye bite najya nkajya gusengerayo kenshi nkaba wigaga muri secondaire wigaga muri primaire mu wa gatandatu wigaga muri primaire mu wa gatandatu najya gusengerayo njya gusengerayo noneho abona nyine ndi umukristu wa hafi akajya mbaza se wakana we bite byawe ni byiza amakuru ni meza ndabwira rero urumva twamusaga iyo umuntu ari pasiteri abana cyangwa abantu baba bamufata nka dadi igihe wumva ugomba kumwisanzura ugomba kumubwira ibintu byose ndamubwira rero ngewe nabuze amanota make kugira ngo ngiye muri bodingi none se ubu nta kuntu nyine numvaga ngiye ukuntu numvaga pawa afite numvaga nta n'ikigo na kimwe yajyamo ngo bamwimishure numva twebwe niba yarasengeraga abantu abantu bose baba bahasengera abantu bose bamwemera numvise ko byanze bikunze araza mu rugo imvura iri kuguma ashaka kunsoma ndavuga ashaka kugusoma wiga noneho ko nari ndi n'umwana ari umuntu mukuru ariko ntabwo ariyo mpamvu natinye kujya gusenga kuko
ntago ibyo ntago umuntu umwe yakubuza kubonana n'Imana cyangwa kujya kureba Imana ariko nyine nyine harimo n'abapasiteri nabo badashobotse komeza ashaka kugusoma ndishikura ndagenda nirukanga imvura iri kugwa na garutse rubarago nta muntu umwe nari kubwira muri iyo karitsiye ngo pasiteri ngo yaragiye kunsoma ntago nyine uba wumva ufite n'ubwoba wumva n'ahantu hose wahungira wahahungira ndagaruka nsanga yagiye ako kuva icyo gihe yarandebaga ko nkabona isoni zamwira ugiye kuri charge kuri charge ho nahise nsa nk'uhagaritse kujyayo nuse yaragiye kugusoma abandi bari hehe nta muntu twari turi kumwe mu ariko kuniga nimugoroba nka saa kumi imvura iba igiye kugwa ariko mu cyaro soze ko bwira vuba cyane akazi natangiye kuza akantu k'akazi nyine kakijima ndavuga mana we ubu nibwo mba ndi kubitekereza cyacyo gira ngo nubwo nivuga n'ibyari byo numvaga ubwoba gusa hari abantu rero batajya mu macaci kubera ibyo bibazo baba barahuye nabyo ibaze ko bishobora kuba ngiye mpamvu ntabihakana ibyo bintu bishobora kuba bibaho ariko ntago ari abapasiteri bose ni bamwe na bamwe ubu ngubu ariko impamvu mba ndi kumva ubu ngubu se yarihannye ntubizi nimba yarihannye ubu wazakiko oya sha ntago koya koko hari mu rusengero rw'abarokore byanze bikunze yarihannye ntago wareka kwihana ntago wareka kwiha kandi bangu barakuvumbura burya ujya kuri cyacu rero ujye guterana najyayo ariko no kuri cyacu najyayo no kuri cyacu wajyayo ikintu cyonyine nakunda ni ba bantu baza bakubwira ngo ibizakubaho ngo ibigiye bara nabo baguteranya n'abantu hari ugeze guhanurira bigeze guhanurira inshuti yanjye inshuti yanjye ngo barayihanuriye ariko wenda ntawamenya nahari cya wabyaye ufite nk'imyaka ingahe yari mike urugendo rwo kubyara ukarera utabana n'umugabo rwari rumeze gutena hari igihe abantu baba bakubona gutya usa neza useka wisera neza cyane bagatekereza ko mu by'ukuri byari byoroshye oya uretse nanjye n'umwana ubiwabo mu rugo bafite ibintu byose iyo ubyaye nta muntu uri arawundi ntabwo ubuzima bwakoroha ubuzima bwonyine bworohera umuntu uri kumwe n'umupatina wiwe uri kumva niyo baba ari abakene bagafatanya ubwo buzima bw'ubukene nibwo ubuzima ku muntu wabyaye bworoha nawe wa musore we nimba ufite nk'umukobwa ukaba waramuteye inda mufate mugende mu rwana nibwo azumva yishimye ku buryo niyo yamubwira ngo ugende iwanyu ngo mubakire ngo uzabona ibintu byose ngo umwana wacu nta kintu azaburaho azaba ari kubura wowe nyine kugira ngo ubuzima bwe bugende neza so rero ntago ari inzira yoroshye kubyara ku myaka mikeya ukabyara ari wowe ugiye gusuragoringa na life yawe uri kumva ukabyara nyine ari wowe ugiye guhita ufata inshingano mu biganza ukabyara kenshi uri umwana muto cyane utarageza imyaka nawe yo gukura utararenga ya myaka ababyeyi baba bagomba kuba bagufitemo ntago ukabyara udafite umubyeyi hafi ntago aba ari ibintu biba biri nyine ari ibintu byoroshye pe habe na gato ubungubu ikintu cyonyine gituma umukobwa wabyariye iwabo amera neza buriya uko mbitekereza ni uko bari kumwe n'umugabo we ubuzima bwose baba babayemo bari famiye biroroha kuko niyo iyo umugabo waje akakubwira ngo iki ntacyo mfite kandi ubona nta hantu agukinze uba wumva nta kibazo mugomba gufayitinga no kubishaka noneho uzi gufayitinga uri kuvuga ngo uyu yakabaye ahari ariko ntawe uhari n'iki nacyo ntagihari nyine peyini ba modani ariko nyine koko uba wafashe umwanzuro ukomeye nyine wafashe na resiponsabilite urarwana umwana ukamurera kandi akanakura
nubwo baba bitoroshye wenda ngiye byansabye guca mu nzira nyinshi kugira ngo bikunde nundi wese wenda bizamusaba ikindi kiguzi kwako ikintu cyose kigira ikiguzi cyacyo harimo muri izo nzira waciyemo harimo harimo izo wagira washishikariza abandi cyangwa ninzira rika nkubwira ikintu cyo nyine narabwira umuntu wabyaye akaba byaye noneho akiri mutoya atararangiza n'iryo shuri atarabona akazi kase ntakubeshye biragoye biragoye no kuvuga ngo ndakubwiye ngo byuka ngo ujye gushaka akazi kuko no mu mutwe ubwawe warahungabanye nta nubwo wumva ko hari ikintu na kimwe ku isi washobora nta nubwo none uramubwira ngo siga umwana ujye gukora iki akahita yumva umwana se ndamusiga nta cyo kurya ndibubasigire nta mukozi se ndibwishyure nyine agahita yumva we bimurenza urugero ariko njyewe nkimara kubyara nagiriwe umugisha ahantu nakwite barongera bamakazi maje kubyara Imana ibagirire neza barandwaza kugeza igihe nyine ubuzima bugiye buhinduka ubundi njyewe njyambwira abantu iyo nimba wicaye mu rugo uzi ko ufite responsibility niyo byaba ari ukwigurira amavuta yo kwisiga ku bana b'abakobwa haguruka rero gukora hano uzi ko abo utuzi twinshi nubwo abantu batwite uduciriritse ariko aho hantu ibyo bihugu turwanira kujyamo ibyo bihugu twirirwa tuvuga ngo inzozi zacu zakabaye arize nibyo bintu bagenda bagakora wagenda ahantu ugakora ukaba umuweta ukiyitaho ugasa neza si ngombwa ngo buri mwiza buriya umukobwa ni ukwiyitaho ntabwo ubwiza bukonda buriya ntibazana kubera niyo mpamvu uzajya umva avuga ngo kanaka ngo arifotoza ngo ni mwiza ku mafoto ngo ariko ngo umubonye amaso ku maso ngo ni mubi we ikina kurusha yabonye positifu yiwe ayihereza pawa nimba kwifotoza byagutunga ugatangira kwamamaza agenda wifotoze nimba wajya mu kabari ugakora cyenda ukore nimba wakoza amasahani y'abaturanyi ukabaho ariko aravuga bati umukobwa mwiza nkanana kumubona ari gukora muri resitora ari guseriva ntabwo bisa neza uretse nanjye ni isura yanjye itanashamaje n'abandi bantu batari njyewe barabikora ubu se ubu ngubu reka mbanze nkubaze muri resitora ahubwo se niho wabona umukobwa mubi muri resitora wabona bifata nk'akazi gaciriritse uya kara ni akazi ahubwo wowe ugasuzuguritsa nyine wowe ugakora ukumva ko gasuzuguritse kandi koko kazasuzugurika ariko ushobora gutangira ukora neza muri resitora hano mu mujyi wakira abantu neza ukagira nk'impano ukakira nka manaja cyangwa bosi wa Serena akabona ukuntu utambuka ukuntu useka ukuntu wakira abantu urugwiro ugira akavuga ati ngiye nguhaye akazi ubwo se uba wimutse mu kazi uba wagiye gukora nyine akazi uko nyine umuntu najya yinjira mu kintu ducinjiramo nkawe kugira ngo nyine bizagufashe kwimprovinga mu byukora no kubona andi mafaranga no kubona andi mafaranga icyo gihe rero wowe nubwo abantu wakoranaga nabo bongeye bakaguha akazi ibihe wanyuzemo wita ibihe bibi by'ibihe byose ukimara kubyara niyo utekereje n'uyu munsi urebye nk'umwana wawe ari gukina urebye nk'umwana wavuye ku ishuri cyangwa se wishimye ariko wakubitaho nk'agatima ukumva nyine ibyo bihe biragutushije byari ibihe bimeze bite urumva wabiciyemo urakomera ku buryo hari uri kubicamo nonaha washobora gutekereza yuko isi muguyeho ubuzima bwe burarangiye ariko wowe ukaba warabiciyemo warabivuyemo uzi ni cya gihe umuntu aba akimara kubyara bagusezereye kwa muganga wicaye mu rugo wareba hirya ukabona ni wowe wareba imbere ukabona ni wowe wasubiza amaso nyuma ukabona ni wowe wareba ku ruhande rwawe ukahabona umubebe nta mafaranga ugira nta kazi nta patina nta friend ni wowe aho ngaho uragenda ugatakaza ibiro urabona ko abandi bantu ngo babyara ngo ukavuga ngo babyibushye ngo bagize gute njye warandeye ukagenda akarukanga
ukandeba nyine kubyishura nawe ukunda ukangirira nk'impuhwe nyine ubo utekereza ukavuga se ubu koko ubu buzima buzashoboka ese koko byibuze nyine urabireba ukavuga ati wapi kabisa uricara wowe ukajya wireba ukavuga mana we uyu singe icyo gihe uburi wowe ubu gifite ibikomere by'uko wabyaye uba nta muntu ufite wenda ngo aragutekera ibyo bintu byose ubu uri kurwana no kubona rent ya landlord umva ariko kubera ko Imana itajya iburi uko igenza uwo mwabyaranye yakugezeho hashize igihe kingana iki wabyaye aze ngo nicyo kibazo ko kikimbaje kirakomeye cyane oya kiroroshye uri kugikwepa ndi kugikwepa gute se iyi kiroroshye kugikwepa gute ntawana wawe ntawagikwepera koko wibutse ko yakugeze ahatinze wibuka ko uravuga se kweri hari nubwo udafite n'uburenganzira bwo kumuhamagara nose n'abaye bakobwa bangaye babyara abantu babyaranye bari ababrozi ubona ngo uvuge ngo wenda ngo icyo gihe azamugereraho akajya kubyara uwo wamutindera mu burutse nta stress akeneye uwo mugabo kwaba ari inyamaswa ariko ntabwo njye mvuze aho twabyaye oya ndavuga nyine abagabo muri rusange kandi bibaho cyane ahubwo cyane bibaho rwose ariko buriya ko yakugeraho kose mutabana nubwo ntago biba bihagije nk'uko nyine umuntu mubana mu nzu biba bimeze niko mbitekereza ariko sinana yagushukishije iki kugira ngo agutere indi uriya musore ko nzi kuri mbabare tunganiriza kuri ako kantu ariko se kuki ako mbabare umbwire byagenze bite kasipi ibaze ko uyu munsi noneho wanyitumye uri kumbaza ibibazo bikomeye gusa igihe se kuki wumva baranshutse byagenze bite se turi kwiganirira wisanze gute utwite njye nasanze ntwite mbona natwite nyine byari drama ni inkuru ndende katubyihoreje none ko ikote ubundi kankubwize ukuri hari ibintu uba utabona ukuntu usobanurira umuntu reba nkawe uramutse uzi ko uri nka hano abantu bose baza kuri gukorera hano ugasitarira ugakorera nk'impanuka nk'ikabuga kandi bazi ko ndi mu kiganiro kandi bazi ko uri mu kiganiro ahanga ngambwira iyo nkuru rero ukuntu wajya kuyisobanura ubwo rero ni nkuru yanjye nayo iri gutyo n'utuntu twinshi utapfa kumenya ukuntu wasobanura ababyeyi abo witaga ababyeyi bawe kuko wari utaramenya ababyeyi bawe ntabwo mwabonanaga abo witaga ababyeyi bawe bakureraga bayakiriye gute hari abantu bajya babura ukuntu bavuga iyo nkuru pe we bayimenye wabyaye cyangwa se we baganirije mbere dore arasetse ngiye reka mbwire ngiye uretse no kuvanga abantu bandi bari bara rawundi yanjye nta muntu n'uyu n'umwe wari no gupfa kumbona n'inkweto cyangwa se abashuti bajya naragenda ababuroka telefone yanjye gikuraho koko urumva ntabwo nashakaga ntabwo nashaka ku muntu nzazane ngiye ubundi kuntu umeze ndemye nabi wowe ntabwo ari nabi uzi impamvu nyine mba numva narwana nkarwana wowe ukazajya mbona uri watunguwe n'inshuti zanjye zirabizi ntabwo ndi wa muntu ukora ibintu byose mbishyire hanze ubuzima byose ubundi ikintu cyonyine cyambangamiye ariko ntabwo cyambangamiye kuko biri mu kazi ngo nkora ni umwe kuza ukaba uri kumbaza nka bino bibazo mbwira ngo se ngo byagenze gute nyine urumva mba numva njyewe ibintu byanjye byaba biri ibanga iri banga ry'uyu munsi ndari kumenesheje ntarindi nzongera kukumenesha oya nta kibazo ubu ugiye kumbwira ngo nagusubije nabi twakoze ikiganiro cyiza pe twakoze ikiganiro cyiza ngo twakoze kibi oya
twakoze ikiganiro cyiza ngiye no kukurekura mukanya wigendere ubuzima bwabwo nana wakuze wifata nk'umuntu utagira inkomoko ntiwamenya kuri umuntu ntiwamenya ngo ndi umugande kubera ko nta byangombwa sindi umurundi nta byangombwa sindi n'umunyarwanda nta byangombwa ntubana na papa ntubana na mama abavandimwe umwe araharaha ubyawe ukiri muto ishuri biranze ureza umwana wenyine ibyo bihe byose iyo ubiteranije byakwigishije irihe somo ry'ubuzima reka nkubwire byanyigishije ibintu byinshi ubuzima ugira ibintu byiza bukagira n'ibibi hari amakosa umuntu yisanga yakoze kubera ko ubuzima buradusiga iteka ryose bura nubwo tuba tugomba kurwara no kugendana n'ibigezweho ariko ntago wabura akantu kagusigamo ubuzima bubamo ibibi n'ibyiza bubamo kuzamuka no kumanuka bibamo kuba umuntu ukomeye koko impamvu uba ugomba gukomerana nabwo butagomba no kuguhangayikisha cyane ni uko uyu munsi uko biri ejo atari ko bizaba bimeze nyine bwanyigishije kwihangana hari bwanyigishije gufata imyanzuro sometimes hari igihe ushobora gufata umwanzuro usa nkaho uri crazy usa nkaho uri strong kugira ngo wubake ahazaza so ubuzima rero bubamo ibintu byinshi icyo icyiza cyonyine umuntu yabwigiraho mbona ni ukwigira ku makosa uyu munsi nimba nakoze ikosa ryigireho kandi ugerageze urwane no kwirukankana nabwo n'amakosa y'inyuma uyigireho ikindi buriya ishimire uyu munsi kuko ntago uzi ejo uko bizaba bimeze ariko ntiwibagirwe kubagarira ahazaza ujye wiherera ukarira ariko biba gake uburizwa ni iki hari igihe nshobora kurira nakoze mistake ndikuvuga ndi kuregretinga mvuga ati biriya ntabwo nakagombye kuba nabikoze koko buriya mu buzima bw'umuntu atekereza inzira ebyiri hari iy'ukuri hari n'inzira iri long ushobora gufata inzira ebyiri wari watekereje gukora imwe ukabona yabaye successful yandi wirengagije kumva ucitse intege mu buzima ikindi kintu gishobora kundiza niyo uri gushwana n'umuntu wizeraga cyangwa uri gutandukana n'umuntu wumvaga mwari muri kumwe ukagenda ukiherera wowe wenyine ukarira ntago byabura wumva bigufashije birafasha cyane ahubwo ukagenda ukiririra ukihanagura ubundi ugakomeza ubuzima ntabwo ubyumva nk'intege nke intege nkeya ni uko amarira yawe yabonwa n'undi muntu uzi ikintu gifasha ubundi buriya nujya ubona ibintu byose byagucanze ujye ujya muri miriwari wirebe wiganize umere nk'umuntu uri gutokinga undi muntu uri kwibwira wowe biriya bintu ni umuti wa danje bivura peyini usubirukaga peyini ntagapeyini weruka oya sha agapeyini ntabwo kaba kagomba kubura ariko nta nubwo kaba gasabwa kudupeyini nsigaye mbona ntabwo turaho n'udupeyini turaho ako naba ngufite ntabwo bifite n'abandi bantu barara peyini kazava he ntaho ni ukwisitiresa si byo ujye uhita umpamagara shape ukigira agapeyini ukirira nako cyangwa nanjye naba mbonye amarira nzaguhamagara mbere y'uko ndira urumva ikintu cyaba cyatumye ndira uyu nshuti yawe izaba yakubabaje
nze nkubwire nti rero reka ntago njya ntago napfa kurira ndizwe se oya ntukarire ariko iyo kurira bigufasha ukumva nyine hari ukuntu umutima ubaye heavy jyawe aho kugira ngo umuti wakugiyeze kuza kurwarira mu yurira gakeya wenyine rega kurira nta kintu bitwaye byoza mu mutwe byoza amaso abakobwa nonose twe dukunda kurira no muri filime turarira nta ntuzima amurira ariko ku mukobwa kurira biba biri sexy sibyo biba biri sexy mbanze nayo mpamvu dukunda ibintu bigize bite bigize gire tu urumva gukunda umuntu cyane ugatangira kugirwara stress ukazazurira kandi abahungu si burebe nyarago bwari turarira da aha uzagere ku mukobwa wakurizije nkarira ukari irira ryawe rikava mu maso rikamanuka hano ndi mu cyumba nicaye mvuga nti baba we ntago ari kunyita base nitandira pe ntago yaguka inkarira nka voice kweri cyangwa se ubuse kweri akazi ke kagenze neza abandarize umukobwa ntagabaho kaspi wewe wacanye kuje sho wavuki Kigali oya iwacu ni mu cyaro nageze i Kigali ejo bundi nukuri kandi narakuze ngufana wageze i Kigali ryari ejo bundi mu gitina hacize nk'imyaka nk'ibiri ntago bishoboka kuburyo uri nantu ntarinjira akugira amaso meza manini sibyo akuye mitoma yawe ngaho dutahe nana niki donc dusoreze kuri iki ubuzi filime gukina filime uyu munsi ukina filime hari perception donc hari uburyo abantu babafata abantu bakina filime byongeye iyo wabyaye bati filime niza abakobwa babyaye ntabwo ujye ubyumva zikuramo abakobwa benshi cyane baba barabyaye filime niza abantu batagira kandi kazi filime niza abakobwa bashaka kugira connection y'abagabo filime bla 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 hari n'abandi babikunda nyine bavuga filime ni akazi nka kandi filime ni career umuntu agomba kudevelopa nk'uko umuntu aba kariyeri y'umuganga umukinnyi w'umuhanzi abantu babatekereza gutyo reka nkubwire rero ntago sinzi ikintu bashingiraho sinzi naho bahera babivuga twekara n'akazi turakora impamvu batumenya nuko tuba twakoze kandi n'abantu batabyaye batana twise bagiye banakora n'umakwe ya danje bakina sinema nabo barahari bakaba bari no mu ngo zabo batarazisenya kandi hakaba hari abandi bantu bari aho ngaho hanze basenye ngo zabo zaramara n'icyumweru kimwe ikintu cya mbere bagomba kumenya nuko filime ari akazi filime nta kazi nta hantu bihuriye n'ubundi buryo bwose batekereza twebwe tubikora nk'ibintu dukunda tubikora nk'akazi ahubwo yigize imana ukabona biri gukunda no gushimira imana kuko ntago ari abantu bose bajya muri sinema ngo babakunde cyangwa babamenye cyangwa bagire gute filime ni akazi ibyo bindi byo gushakiramo ngo connexion ngo ibiki njye ntabyo nzi nta nubwo mbiha agaciro cyane urumva ikintu bagomba kumenya ni uko ari akazi twitahire nta n'ahantu bihuriye n'imico mibi twitahire ngayibwirira abantu soza ibwirira abantu bakubakunda abakunzi banjye ndashimira by'umwihariko Kiramani boss wanjye sha umusurize sha mubwire ko my heart nyikunda urumva ndayireba ko niwe muntu wa nyine wampaye agaciro akanshyira ku itara akama agaciro akampemba nyine akanyizera ku buryo nyine nakora ndamushimira cyane Imana imuhe umugisha Imana ikomeze yubake famiye neza nyine ijye imuba hafi mu bintu byose ndabashimira namwe bakunzi banjye abantu bankunda abantu bankurikirana kandi mbasaba gukomeza kunshyigikira ndacyari wa wundi ntago nigeze mpinduka mujye mungira inama aho mubona natangiye gutezuka ndi umuntu kandi mbahoza ku mutima pe ndabakunda kandi nawe wakoze cyane thank you reka mushimire cyane nana mukomeze kumushyigikira harya social media zawe Instagram umurerwa underscore nana kandi n'opening ikiganiro cyanjye zawe kirenge uzashyireho nako nushyiraho ikiganiro
uzashyireho IG yanjye handi hazi abantu bamfollowing. Nzagushyiraho IG cyangwa nzashyiraho nimero yawe. Oh ya mpabarira IG yawe. Bagutete ntiwambwize ko nta muntu ufite. Oya sha nese ubwo umuntu uzaza kundetera kuri nimero oya azanyandikire. IG nabonye udasubiza abantu. Ubwo se barakwandikira gute? Ubuye shanda. Ndagerageza nubwo ndagerageza gusubiza pye nuko ari gene twakazanga. Ariko banza uvugisha ukuri. Ubanza uvugisha ukuri. Nta bintu mfite byo kubera. Okay, nibyo ngibyo rero reka mushimire cyane nana mukomeze kumushyigikira, mukomeze gukurikira filime My Heart. Ni filime nziza abantu barayikunda mu buryo budasanzwe, nawe ujye mu muryango nyine w'abantu bayikunda. Ndamushimiye cyane. Of course, Cassie Episode, that's my name, Kabo.